Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe udasiba gukurikira mbiri. Reka nkubwire ngo aka ni ka gace n'ubundi twahariye gukorera amafaranga. Aka ni ka gace twahariye gukorera amafaranga nta kintu na gitoya bidusabye usibye umwete gusa, kuba wakwitabira, nta kindi kintu bigusabye. Ahangaha rero hari ayo mfite nakoreye kuva ejo, ndagira ngo tugendane urugendo rwo kuyakuraho, kuyabikuza. Hari amafaranga nakoreye kuva ejo kugera uyu munsi. Ntabwo byantwaye ikintu gihambaye, ntabwo byantwaye gukora cyane cyangwa se kuvunika, nta zindi mvune zihari. Ahubwo nk'uko ubibona, iyi ni kampani gusa uyigaragariza ko ufite ubushake, ubundi ukabona amafaranga yawe. Kuba ufite interinete, ikindi ukaba ufite telefone smartphone, apana kariya gatelefone gatoya, nta kindi kintu bigusaba. Ufite telefone, uba ufite interinete, ugaragaze ko ufite umwete cyangwa se ubushake, ubundi ube waza hano. Ubundi niba ufite 6,000 bishobora kukubyarira amafaranga atari makeya rwose. Nk'uko ubibona ahangaha kuri balance yanjye mfiteho 4,360. Naga ya mbere ashobora kuba ari aya kabiri, kuko n'umusibe ejo nabwo nari nakuyeho andi nk'aya. Ndabikwereka, reka tubikuze aya ngaya mfite ngo turebe ngo aradutwara igihe kingana iki, turebe ngo birasaba umwanya ungana iki kugira ngo abe ageze kuri MoMo. Urabona nk'uko tubigaragarizwa ahangaha, amafaranga make yo gukuraho ni 3,000. Ikindi, ukimara kuyakuraho bagukata 15%. Bishatse kuvuga ngo nindamuka mbikuje 4,300, bari bunkate 15%, tube twakwakira 3,700 kuri MoMo yacu, kuri mobile money yacu turakira 3,700. Ikindi, nk'uko ubibona hano kuri kano gafoto ndi kukwereka ahangaha rero, nk'uko ubibona kuri gatatu haranditse ngo birakora mu masaha 4 yewe kugera kuri 24. Aha ntabwo ari ubwa mbere rero, nk'uko ubibona n'ubundi hano hejuru, ejo bundi nari nakuyeho agera muri 4. Uyu munsi tugiye gukuraho aya 4,300, turebe ngo aratugeraho mu gihe kingana iki. Nk'uko ubibona namaze kuyakuraho, kuri balance yanjye hasigayeho 2.18. Bishatse kuvuga ngo ayo nakuyeho ejo bundi n'ayo nkuyeho nonaha, yose hamwe araba amaze kongera hari 8,000. Ikindi, hano hasi gutya ndi kumanura nkwereka, kugira ngo urahabona ahantu handitse gift cyangwa se redeem gift. Ahangaha bajya babasha kuguha amafaranga y'ubuntu. Ukanze hano handitse redeem gift, barayiguha rwose. Ujya muri groupe, bafite groupe ya Telegram, ujya muri groupe bakaba baguha code. Reka nze nayo nyikwereke. Groupe bakaba baguha code, ukagenda ukayipestingamo hariya, ukaba wabasha kubona andi mafaranga y'ubuntu. Ikindi, ngira ngo urabibona, bakora kuva saa 3 za mu gitondo kugera saa 11. Kamwinjize muri groupe rero, kamwinjize muri groupe urebe ngo biba bimeze gute, biba bitwaye gute. Ni ukuvuga ngo ahangaha muri groupe niho duhurira n'ushinzwe iriya kampani cyangwa se na manager. Ugize ikibazo nyine ukaba wamubaza. Kugira ngo rero ubashe kubona amafaranga kandi atari makeya, menshi, biterwa nawe n'umuhate wagaragaje. Ahangaha uhitamo level ugomba kuba ubarizwamo. Yego, wenda nibura uri kuri nka level ya mbere, ushobora kujya wakira 1,200 bya buri munsi, wateranyaho amafaranga y'ubuntu bari kuguhe muri gift bikaba byaba nk'icyane, wateranyaho andi baguha yuko witabiriye uwo munsi, bikaba byagenda bigakubita mu 1,700. Ni ukuvuga ngo 1,700 cya buri munsi bakaba babasha kuyaguha, n'izindi bonus zigenda zitangirwa hano muri groupe. Nawe uzi gusoma, soma ibyo umuyobozi aba yatwandikiye. Ikindi, dore ahangaha ni hamwe nahoze nkubwira n'ubundi baguha akantu k'agakode, ari nako ka kano kanditseho gift code hano munsi, ukaza nyine ukaba wagapestinga hano hazengurukije akantu gatukura hahandi nahakweretse muri application yabo, nahakweretse ahantu uhita ugenda ukagashyira, naho hahariya nyine nkweretse. Ikindi, ahangaha ubasha guhabwa n'ibihembo iyo wabashije kuba watumira nk'umuntu. Iyo ukimara kwiyandikisha baguhereza 3,000 by'uko wiyandikishije nyine nk'umuntu mushyashya, bahita bayaguha ako kanya ukayabikuza. Ikindi, wamara kwerekana ubushake bw'uko ugiye kuba wakomeza uri umunyamuryango, ukaba wabasha kubona task nyine, ukaba wabasha kubona amafaranga biturutse yuko wageze muri kampani, wamaze kwinjira gusa. Nk'uko ubibona, abandi bamaze gukuramo ayabo gake gakeya, bagenda bayakuramo ayabo gake gakeya. Icyo nkubwira rero muntu wanjye ahangaha ni ukuba ufite umuhate gusa. Yego, nakubwiye ngo niyo utumiye umuntu ahangaha urabihemberwa. Uyu nguyu aya mafaranga aya ngaya uri kubona, 61,000, n'ay'uko yabashije kuba yagira abantu atumira gusa. Reka ngusubize rero hamwe twahereye dutangira kuganira, reka ngusubize aho twahereye dutangira iyi video, twajya gufata iyi video. Ngira ngo urabibona aho twatangiriye. Ahangaha twari tumaze gukuraho ya mafaranga. Hari 12:08, ariko ngira ngo urabibona ko 12:10 amafaranga yarageze kuri MoMo yacu, nk'uko nyine ubireba ahangaha. Ngira ngo urabibona, you have received 3700, nk'uko twari tuyabatse, twari tumaze kuyabikuza. Twari twabikuje 4,300, badukata 15%, aribyo nyine byatugezeho, byabaye 3,700. Nk'uko ubibona, withdraw ebyiri maze gukora zose zabaye successful. Ntabwo naza rero ngo mbahe ibintu nanjye ubwanjye ntasuzumye cyangwa se nafitiye proof. Niyo mpamvu mba nabanje gushaka proof ngo nze mbahe amakuru yizewe. Ku muntu uri bukenere kwiyandikisha, urajya hasi aho ngaho muri commentaire, ndapiningamo link, ube wayinyuraho wiyandikisha. Kwiyandikisha biraza kuba byoroshye cyane rwose. Uraba usabwa kuba ufite nimero ya telefone, ikindi uraba usabwa kuba wakora ijambo banga. Ikindi kandi na none, ubonye hari ikintu utabashije kuba wasobanukirwa, iyo nimero iri kuri WhatsApp. Nk'uko ubibona, iyo nimero nashyize aho ngaho iri kuri WhatsApp, watwandikira n'ubundi tukagufasha, ukajya ubasha kubona ayawe utuje. Aha hano kuri Mbiri tugenda tubagezaho uburyo ki mwakwiteza imbere mukoresheje interinete n'amavideo yabanje. Ngira ngo bamwe hari abagarutse mudushimira uburyo ki mwakoresha interinete kandi mukabyaza umusaruro interinete, no kuba utunze telefone atari ukuyitunga gutyo gusa ngo ibe ikurya amafaranga, ahubwo nawe ukayikoresha mu buryo bwo kuyibyaza amafaranga, ukabasha kubona amafaranga kuko uyifite gusa cyangwa se kuko unafite internet, bundle zawe ntizishire gutyo gusa. Reka dusubikire ahangaha rero, reka dusubikire ahangaha iyi video nari naguteguriye umunsi wa none. Tubonane muri video y'ubutaha. Ndi Mbiri n'ubundi nk'ibisanzwe. Ubaye uri mushyashya rero, nagushishikariza kuba wakora subscribe, ukaba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo tujye tubana n'ubundi no muri video z'ubutaha z'ubwenge nk'izi ngizi. Kandi ubaye uri umusangwa, urabizi n'ubundi nakagaruka. Reka tubonane ubutaha rero. Ciao ciao.